Jyewe Nsengiyumva Justin, ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Dr Justin Nsengiyumva ugiye kuyobora Guverinoma y'u Rwanda niwe watangiye yiyemeza ubudahemuka, kubaha amategeko, gusigasira uburenganzira n'ubumwe bw'Abanyarwanda, gukorana umurava mu mirimo atagomba kubangikanya n'inyungu ze bwite, ndetse yemeye ku mugaragaro ko amategeko agomba kumuryoza ibikorwa byose bitandukanye n'ibyo yemereye Abanyarwanda. Ibyo yabisinyiye afata ibyicaro bye, yitegereza uko bagenzi be biyemeza iyo mirimo bagiyemo. Yewe Uwizeye Judith. Yewe Mpambara Ines. Yewe Murangwa Yusuf. Yewe Nduhungirehe Olivier. Abagize guverinoma ye basubiyemo iyo ndahiro, ndetse iyo migambi bayiragiza Imana. Nintatira iyi ndahiro, nzabihanirwe n'amategeko, Imana ibimfashemo. Iyo witegereje, usanga umubare munini w'abagize iyi guverinoma yarahiye wari usanzwe muri guverinoma ya Dr Edouard Ngirente. Mu baminisitiri 21 bari muri guverinoma ya Dr Edouard Ngirente, kuri ubu hagaragayemo impinduka ebyiri zonyine. Umubare nk'uwo ni nawo wagaragaye mu banyamabanga ba leta. Izo mpinduka muri iyi guverinoma zikaba zingana na 6.4% bya guverinoma yari icyuye igihe. Ibi bivuze ko 93.6% by'abagize guverinoma ya Dr Justin Nsengiyumva bari basanzwe muri guverinoma ya Dr Edouard Ngirente. Abo bakimara kwiyemeza izi nshingano, Perezida Paul Kagame yashimiye Dr Edouard Ngirente wari umaze imyaka 8 ayoboye uru rwego. Prime Minister, Prime Minister ucyuye igihe, Prime Minister Ngirente, nagira ngo mbanze mushimire akazi keza n'imyaka yari amaze agakora. Twakoranaga neza ku buryo najyaga mutera urubwa. Nkahera ku izina rye ngo Ngirente, ntumbwire niba Prime Minister ugira utyo, hanyuma agaheraho abigira atyo nyine. Perezida Paul Kagame yakomeje asaba abagize iyi guverinoma kuzuza inshingano barahiriye. Abaturage ngo bagomba kubabonamo ibisubizo by'ibibazo bafite. Aba Banyarwanda batureba bakatubonamo byinshi, bakwiye no kutugirira icyizere ku bibazo bafite bahangana nabyo buri munsi, tugiye kubafasha kubikemura. Ubwo mwicaye aha, ubwo muhabwe izi nshingano, mwazijyamo mugakora neza, mwazijyamo mugakora nabi, mwazijyamo mwinuba, ukavuga uti kuki bangiza iki, batangiza iki, abasigaye hanze bavuze bati ariko kuki batoranyije kanaka njye ntibampitemo. Ibyo byose jya ubikora wibuka ngo uri ubusa igihe twese tutivanyemo uwo muco wo kutumva inshingano ituri imbere, icyo dukwiriye, agaciro dukwiriye kwiha mbere y'uko dutegereza ko hari undi wakaduha. Uri ubusa. Niba mutabyumva, ubu nababwira ko turi mu ibasi tutazi n'aho ijya, turi muri bisi ifite umushoferi uyiyobora badakora accident, ariko abari mu bisi ntibazi aho bajya. Niko bigenda iyo abayobozi ibyo batabyumva. Ariko mbabwira ko namwe mwisuzume buri cyumweru, buri kwezi, mwisuzume murebe icyo mwahindura. Niba wanakoraga neza, urusheho. Ahasigaye ubwo ni ahanyu. Ibyanjye mba nabibabwiye, ngerageza gukora ibyo nshoboye. Ubwo namwe reka turebe aho tuganisha igihugu cyacu. Asanteni sana. Minisitiri w'Intebe Dr Justin Nsengiyumva unagiye gukomeza urwo rugendo yavuze ko agiye gukomereza aho mugenzi we yari agejeje. Ibyo kandi ngo azabikorana ubwitange. Ndashaka kubasezeranya ko iki cyizere Nyakubahwa Perezida wa Repubulika yangiriye kitazaraza amasinde. Ndabizeza ko nzakora ibishoboka byose ndetse nkore n'ibirenzeho kugira ngo nuzuze inshingano nahawe. Bityo igihugu cyacu kibyungukiremo ku buryo bugaragarira buri wese. Ndashimira cyane ubwitange abayobozi babanjirije bagaragaje kugira ngo u Rwanda rutere intambwe ishimishije nk'uko bigaragarira buri wese uyu munsi. Niteguye ntategwa gutanga umusanzu wanjye muri urwo rugendo nk'Umunyarwanda wiyemeje gukorera igihugu cye. Abinjiye muri iyi guverinoma batari basanzwe mu nshingano nk'izo barimo Dominique Habimana wagizwe Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu. Uyu mwanya wusimbuyeho Dr Mugenzi Patrice wari uwumazeho amezi 8. Dr Bernadette Arakwiye yabaye Minisitiri w'Ibidukikije. Uyu mwanya yawusimbuyeho Dr Valentine Uwamariya. Iyi guverinoma kandi yakiriye abanyamabanga ba leta babiri. Abo barimo Jean de Dieu Uwihanganye, yashinzwe ibikorwa remezo muri Minisiteri y'Ibikorwa Remezo. Dr Telesphore Ndabamenye yashinzwe ubuhinzi n'ubworozi muri minisiteri ishinzwe izo nshingano. Icyakora Minisitiri w'Ingabo n'uw'Iterambere ry'Umuryango bo ntabwo barahiye uyu munsi. Aba ngo bari mu butumwa bw'akazi mu mahanga.